Uriya mugabo tuzajya Banza tumusangira. unyumve. Naramuhamagaye none ntabwo yari yaza ngo arebe ngo amugereho turebe. Sema, ma wagiye se wunsiginde? Sha, wakwihanganye Sara, ihangane ni ukuri nawe Ubu se wirira. nzabaho gute? Ihangane uzabaho. Ntabwo nabaho Sha, njyenyine. ihangane. Ntafite. Humura, nta kintu uzaba, humura, ihangane. Ko mutanatetse ntabwo turya. Dore kubona umwanya wo guteka uri buboneke, aho wabirya bikaneka. Sha, muteke. Ese ni byiza. Eh. Ah, ni abantu se bigeze bagera hano? Ntabwo, ahubwo se nta nshuti mugira, ko abaturanyi banyu tutababonye? Mwaramutse. Mwaramutse. Iwe. Mwaramutse. Yego. Sha Sandra, wihangane. Wihangane. Reka mukomere umuturanyi. Irebye guteka, dore turashonje pe. Genda utunganye utuntu. Rero ni ukuntu byagenze, ariko bamutumye bamukinga. Mwaramutse. Mwaramutse. Mbese pe. Sha, ndababaye, uriya muntu yari inshuti yanjye twiganirira, none aragiye aransize. Saranda, ihangane, ujye uza mu rugo nk'uko nari inshuti ya mama wawe. Mukomere. Ujye uza mu rugo wisanzure n'abana, wari uzi ko ndi inshuti ya mama wawe. Yego. Nzakwitaho, ujye ukomeza twisanzure nk'uko twasabanaga na mama wawe agihari. Ntihazagire ikintu uzabura uzaze ngufashe, sibyo? Agize ibyago. Ntabwo nzi ukuntu hari ibintu umuntu abamo rero ukabura ukuntu babisobanura, ntabwo bwiza pe. Bibaho mu buzima. Ntabwo kwiyakira ni kumva ku myaka ingahe. Umunsi wundi nta kibazo yajyaga agira, ko njye ejo mu gitondo twavuganye ameze neza, nyuma mukahamagara mumbwira ngo agize ikibazo, yari byagenze bite, ko ari we mubana nyine? Reka nari ndi ku kazi. Wavuye hano Umukozi wanyu nyine niwe bimeze wabitubwiye. Twari tuvuye, twari turi ku meza, twari turi gusangira. None se muganga yavuze ko yari arwaye iki? Muganga yavuze ko nta kintu igisubizo kindi yabonye, ko nta ndwara yari arwaye. Nibaza ukuntu umuntu yifata agapfa. Ndetse ntabwo yajyaga wenda agira n'ikibazo cy'umutima cyangwa wumve semeka cyane arwaye asima. Ibintu byabaye ari ibintu bitunguranye. Ihangane mukobwa wanjye, nta kundi. Wihangane. Ntabwo gufata mu bwonko, yakire. Nyine ubwo igihe cyageze arataha, ihangane nuko ihangane, mbese ni nk'iwacu ubuzima bugomba kugenda. Sarandara nta kibazo ageze mu rugo ayisanzure n'abandi bana nk'uko twari inshuti z'umuryango, akine n'abandi bana yo guheranwa n'agahinda hano. Buriya umuntu yabanaga n'umubyeyi w'umumama nyine akabona mu rugo nta mumama uhari, gusa natwe tuzajya tubaba hafi, mwihangane. Ari ese hari ikintu runaka kibura waba wateguye? Ubwo njye nibwo ngeze aho. Ari basi utabashaka ikintu wakora pe, amafaranga uri kuyabone nta kibazo, basi ufatikanye n'ababonetse mubashe kwandika ibintu birakora. Ntacyo kuri telefoni, ahubwo mwebwe muvuge kode tubafashe uko dushoboye, umurambo uze tujye kuwishyingura. Nose tuzashyingura ryari? Ahubwo tuzamujyana i Rusororo kwa Manyoni. Ni Rusororo. Ni Rusororo. Amanyoni ni he? Ni irimbi ry'inaha nyine ryoroheje, ariko irimbi ry'inaha ry'abantu bafite udufaranga ni Rusororo. Tuzamujyana i Rusororo. Uyu mugabo Kuko asize amafaranga, asize urugo rukomeye, nta mpamvu zo kumujyana hirya iriya mu ishyamba. Tugomba kumuha icyubahiro cy'ibintu yavunikiye, yakoreye. Murakaza neza. Mukomeze hano, mukomeze hano. Karibu. Aba bantu se wawe abasoresha? Abicaye kuri ako gatebe gato niba bamaze gusa guhuguka. Ndumva niba wakutumyeho Saranda bavuga ngo dufite abashyitsi, aba bashyitsi niyo bahageze. Sheri, uno ni umukobwa wa hano mu rugo, tumaranye igihe kitari gito, urabona ko amenyereye hano cyane. None byatangiye ari umukozi, ariko ntabwo tukimufata nk'aho ari umukozi, yabaye nk'umwana wo mu rugo, yabaye nk'umuvandimwe wa Saranda. Hanyuma rero niwe ubafasha guteka, kugira iki, ubwo nawe abaye uwawe. Dore umukobwa mugenzi wanyu. Rero tumva ibice gito nari mpamagana. Biriya bikapu bibike mu cyumba hariya, nta kibazo. Hanyuma wowe hariya harimo icyumba Saranda arakikwereka, kirimo dushe, kirimo na tuwarete, ugize icyo ukenera waza kukimubaza. Uzajya ukenera uzajya ukimubaza, nta kibazo. Okay? Numva noneho mwagenda kujya kuhakorera. Sheri, abana bawe bose. Abana bababonye ko Ababonye bari mu rugero rumwe. birakujije. Nta kibazo. Tuzabyarana nka batanu se? Koko. Ntabo kugereka ariko. Kugereka gute? Ku nkono. Ese ibyo bizo? Kareka. Hari i Kigali twirirwana mu kazi, utari wigeze ujyayo? Batanu se? Koko. Nahita nsaza. Ndumva tunaniwe, twajya ku meza tuvuye muri dushe. Okay. Ndumva nabanza nkajya muri dushe cyangwa se ukabanza nacyo, ubundi tukaza kuganira nyuma cyangwa se tugakomeza ubuzima. Nta kibazo. Banzayo we ntaribi nuhora ndajyayo. Ya, okay, byiza. Tuzobyarana batanu. Batanu se ni isambu. Rindira gato n'iyi nzara ivamo nawe. Wongera gusiga ndamurinda. Nawe. Rindira gato uraje umbone. Uraje ubone ikirura nyacyo. Ariko Mana, mfite ubwoba. Nta muntu w'abandi nishe. Ariko niko byagombaga kugenda. Nta n'icyo nabihinduraho kandi byarabaye. Kandi ko umukobwa wanjye yitetere. Tuvuye mu buzima bubi. Reka dushe. Thank you Lord. Bana we.